Bakunzi ba filime musanzwe mukurikirana bise My Heart, ese mumeze mute? Ariko ahangaha rero tubazaniye amakuru y'ingenzi, amakuru ari kubasha kuba yatuma filime yacu bise My Heart itabasha kuba yasohoka ngo ibashe kuba yashyirwa kuri YouTube channel musanzwe mureba umunsi ku wundi, kandi mukabasha no kuba mwayikurikirana mukanda ku buto ya subscribe. Ariko ahangaha rero nicyo gihe kugira ngo tubashe kuba twabaha amakuru ari kubasha kuba yatuma filime yanyu bise My Heart itabasha kuba yasohoka. Muri kubona ko ibikorwa byose bya Niyonshuti Yannick biri kugenda bisohoka ubucagucagu bitewe n'uburyo yabashe kuba yakwinjirirwa. So rero ahangaha niho tubashe kuba twabahera amakuru y'ingenzi. Abakunzi ba filime yacu bise My Heart, ndabizi ko wari ugiye kureka iyi video, ariko muri aka kanya tega amatwi ubashe kuba wakumva iyo amakuru ari kubasha kuba yacicikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, kugira ngo babashe kuba babagezaho amakuru y'ingenzi bitewe n'uburyo Yannick yabashe kuba yambwira ngo mbahe iri tangazo riri kubasha kuba ryatuma filime yacu My Heart itabasha kuba yasohoka. So mu by'ukuri rero, mu bisanzwe mwabonaga ko twabahaga amafoto ariho abakinnyi bakina mu kinamico yacu bita My Heart, ariko ubu ngubu murabonaho n'umunyepolitike n'umukuru w'igihugu musanzwe muzi, ndetse uwo munyepolitike bamwita Mutesi Scovia, musanzwe mukurikirana everyday, every time ku mbuga nkoranyambaga zose mugenda mubona, kandi mukaba muzi ko ibi byose yabashe kuba yagaragaramo kuba yagaragaramo ari ibintu abashe kuba yamura. Ariko ndabwira ahangaha rero nicyo gihe dushaka kugira ngo tubashe kuba twababwira ukuri kwa filime yacu bise My Heart. Mubona ko filime nayo bise The Spy ya Niyonshuti Yannick nayo ibashe kuba yada bitewe n'uburyo musanzwe muyibona, ikamara nk'iminsi 3 cyangwa se iminsi 4 itabasha kuba yashyirwa kuri Big Mind TV cyangwa se kuri Kiramani musanzwe mukurikirana filime yanyu bise My Heart, ndetse n'ibindi bikorwa byose bya Nshuti Yannick bimeze nk'aho biri guhagarara. Bamwe benshi bagahita bavuga ati ni ubukene afite, cyangwa se bagatangira gukeka bavuga ibindi, bakavuga yuko abakinnyi yabuze amafaranga yo kubahemba. Twabwira ko mwashyira full stop bitewe n'uburyo ibikorwa bya Niyonshuti Yannick, impamvu byabashe kuba byahagarara ni uko ngo akomeje kuba yakora amahano mu mafilime ye yagiye akora, akoresha abantu b'abanyeshuri muri za kaminuza ntibabashe kuba bajya kwiga kugira ngo bakomeze kuba bakomeza amashuri yabo kugira ngo bagirire igihugu akamaro. So rero nagira ngo mbabwire ngo ibi ni ibintu biri kubasha kuba byaba, ndetse biri kubasha kuba byaba bitunguranye mu mafilime ya Niyonshuti Yannick. Rero bikaba bivugwa yuko yabashe mwebwe musanzwe mudukurikirana.